Aha uko muyibonye neza, urumva moteri ni nzima, ibyumva inzigi zose ni nzima, ewana imodoka iri mpyatuku. Ni ukuri jewe aho ngeza kuraba nashimye. Ego. Iyi modoka ndayigura nyijyane mu mihanda myiza y'iwacu bihumura. We yakwica rwose. Wa mugabo we, abanyarusange mupfira. Kuvugisha ukuri byisha umutumirano. Mba mubwira yatashoka. Ndakumva. Aba bantu ni abantu batazi agaciro k'ibintu. Rusange bazava mu bujiji ryari? Niko madamu, ubundi waje ko uje kugura imodoka? None wibaza ko icanzanye ari giki? Ukeka se ko agaciro k'imodoka kangana n'agaciro k'igitebo cy'ibijumba, madamu? Ugira ngo ni igitogotogo kuko waje kugura? Ariko mugabo we, man, urimo gukabya. Wirebye neza uriyitegereza mbere y'uko uza ngo uje kugura imodoka? Karame mama. Agasuzuguro sindakemeye jewe, sigarana n'uyu mugabo. Oya. Genda, genda, genda rwose. Oya mama, ntugire, mama, ntugire, ntugire. Naguma ahangaha yumva uko tugura rero. Mbwira igiciro ngo amafaranga nigire mu modoka nigendere. Nkeneye amafaranga 10,000,000. Ngo? 10,000,000. 10,000,000? Iyi ni miliyoni Shoferi, 10. ngo ndakubwire. Ndakumva mama. Jewe izo 10,000,000 uvuze ndazemeye. Neza. Ubu banagifunguzo ngiye guhita nkikuhereza, ibindi byose. Banke ntiraha inyuma. Iri hariya inyuma, nta kibazo. Ayo mafaranga urafite ko ujya kwishyura? Imodoka rwose ndayishaka cyane kandi ninayiboneye n'ahantu Shofe, manye. bazajya bampa akazi rwose. Mbabara ino modoka rwose itahe iwacu muhumuro pe, mbabara pe, nzajya kwishyura mu bwenge. Kumbe niwe wari uzi yuko uje kugura ibitebo? Mama, twegende hariya muri resitora tubanze soni. tubare iyo noti. Ahubwo burese mama, reka mbanze ngugure wa mugabo. Urumva iri vanguro ryawe ngewe ntabwo bikorera kuri imbere yanjye, sibyo? No gusuzugura abantu bose uko urubonye niyo imbere yanjye ntabwo ari sawa, sibyo? Umenye aho ugomba guhagarika ibi. Bazi se mbakurikire nze nsinye wenda mu mpaya komisiyo.